Mwaramutse neza bo muri kino gipangu? Yego, turaho, turashima. Hama ko nari nshaka nyiri igipangu. Umushakire ese kuboko kuri imbere? House bilayi, ibi ntibishoboka. Shobotse rero, ahubwo si mwe muza muje kwiba, mukaza mwibarisha ba boss. Ahubwo se ko mutangiye amagambo mabi, kurabona nsa n'abibye? Si ukuvuga ko uri umwiza, ahubwo wogira ni wowe bakuriye. Umva wakanawe nako boss, shaka inzu yo gupanga. Cyo ubwo bwamba uri kwivugisha, uri kubona inzu uri buyibone wapi? Ku giti cyanjye ndi kubona atanze undi buguhe. None se inzu ni gute yobura kumbera, bitewe n'ukuntu maze iminsi nyishaka? Maze hafi iyi nga ryose ndi gushaka inzu yo gupanga, narayibuze. Banyakubahwa nako ba boss, ndabasaba icyubahiro cyanyu mumpeze iyo nzu, byanga byakunda irambera. Sasa ahubwo ni uko mutazahura n'ibati atarayiteguye. Uku kari uza uvuga ko ushaka inzu yo gupanga, ukareka kwirirwa umbwira ibintu byinshi. Iyo urasa, uza urasa ku ntego, ukavuga ati shaka inzu yo gupanga, ihari bakakubwira irahari, urayibona. Timwumva se ahubwo ba boss, ahubwo iyo nzu iri hehe? Ushaka kugenda uje mu mahombi, ubwira iyo Mana yawe. Ikigoryi. Irakomeye kweli. Na kuko Yesu nta yaravuze kuntu ngo nimugende kuko musenge hari n'umugabo n'abana waje banyu. kwishaka mu gitondo, we tukumvikana neza, inzu urayibona, ariko ugatinda ko muri iki gipangu hasigaye inzu imwe kandi n'i chambre salon. Uri kumva, inzu iba hati, ariko nyuma utaraje kuyireba, ndabanza kubwira ibiyigize, utaza no kugeraho kayanga wanatariye n'umwanya. Birumvikana, ariko mbere y'uko umbwira ibigize iyo nzu yawe, ndashaka nje mbaza kwibariza amakiso. Banza unyemerere hagire ibyo nkubaza. Baza. Ni inzu yawe cyangwa se iyo chambre salon yawe, nizere ko nta mbeba zirimo? Mupangayi, nono wewe wari bwabona inzu itagira imbeba? Imbeba izo zirahari, gusa njyewe izanje tizikaze, izanje tizikaze kuko zitanu zirira amahuzo. Ugeze kuri kwikanga ntaramara, ndacyari kukubwira ibijyanye n'inzu yanjye, kandi inzu yanjye ifite imbeba zibiri, kandi ziza zijya zonyine impapuro. Indi 10 zo zazirya inyama, kandi nizere ko nta nyama uzigera uteka. Mva wa mubosi, ibyo ntibishoboka. Ni gute namara iminsi 2 mwiyinga ntari inyama? Wumva, wojya gute inyama ntaziriye? None irukanye namuzije ko yakaza zijya ukwezi gushize, none wenga iminsi 2 wenza urayibura uko ndi kubibona. None se basi izo mbeba ntizirirwa zikanaharara? Nakuyemo iziza ziza mu minsi mikuru itandukanye, urumva nazo ushaka wuzubakira akazu gatoya zikiberamo, kuko ntizazandura nyataga na gato, ntizazigorana. Tasoni je ngafata nkubakira akazu imbeba, icyo gihe nazikubise nkazirukana. Abagabo bigize ba jetiri murakabya. Wari umuntu wokubita imbeba izirya inanasi, umwembe iziwumirira aho ngaho, ngo ikubita ikagenda ikakwemerera, ahubwo nawe yosiga igutwaye ubuzima. Ahubwo uvuga ibindi bibazo ufite, naho imbeba zo kuzirukanya izo ntibikirimo, ahubwo nurashye kuzubakire zibere. Ibaze ni ukuri kw'Imana. Reka basi tureke ibyo by'imbeba, kuko ndumva aho ngaho tudashobokanye. Ariko se ndagira ngo nkubaze ikibazo cya kabiri: inzu yawe ifite amabati angahe? Amabati yose ni amabati, kandi muri make urumva inzu imeze neza cyane, nta kibazo. Ese iyo nzu yawe ifite amabati angahe apfumutse? Utubati dupfumutse ni utubati 10 twonyine. Iki si ikibazo bahu, ni gute inzu yose ifite amabati apfumutse? Icyo tigiye duteranya, muvandi, icyo tigiye duteranya habe na gato, kuko hano mu Cibitoki niyo mpamvu nanze no kuyakoresha. Hano mu Cibitoki imvura ntijya kugwa vuba, imvura izigwa hashize nk'imyaka 2. Ubwo nawe ndizera ko utazoguma mu nzu yacu imyaka 2, kuko n'amezi 3 kakwirukana. Ijya oya, njye iyo nzu ntabwo noyibamo. Oya muvandimwe, oya muvandimwe, ntiwogenda utabanje no kureba inzu. Ndabizi uraza kuyikunda, gusa imeze neza, imeze neza, uraza kuyikunda. Ahubwo se ahubwo nta bundi bibazo wowe ufite, kaba ugikemurira ukabona kuza mu nzu? Iwanyu bariyahuye se? Kuba ntari bwakunde inzu yawe kera byabaye. Ahubwo se ikibazo gikurikiyeho, inzu yawe ifite amatara indani? Oya muvandimwe, ibyo ntibyoduteranya, amatara yo ntayarimo, ariko tibisobanuye ko inzu woyanga, tibisobanuye ko inzu woyanga, kuko hari haruguru baza bashanja kuri Ikigoryi. 250, kandi Yesu nizera ko yaravuze umwege ngo nkawe mugende musenye tubura n'abana 250 yo kuja kujaza telefone. Ese ndashaka Ya nzu nta n'amatara ifite. Reka basi tugende nyirebe, ndebe ukuntu imeze, ariko nizere ko harimo sima. Wa mukiremana we, isima iyo washizemo se ta sima irimo? Mu Cibitoke intanzu wabona irimo isima, inzu zose ni akavuyo. Basi iyo nzu yawe sinkikunze, kandi niko ndumva takikunze vraiment. Oya muvandimwe, ntiworeka kuyikunda, ntiworeka kuyikunda. Kuko kuba watekereza kuza mu Cibitoki, manake ta faranga ufite. Wari uyobeye ko Kirira amatara ahari, wari uyobeye ko Kumutakura ahari. Niyo mpamvu waje hano, niyo mpamvu inzu utawe witwaye. Muze munyereke turebe ukuntu imeze. Hari aho ugera ibintu bikagucanga se. Ah, urayikunda gusa, yinganze nkwereke. Ya muvandimwe, wowe ntiwogenda, inzu imeze neza. So ubwo bazo butyakona bukemura wageze mu nzu, ni buke buke, ni buke buke tugiye gukemura. Okay, reka basi nkwibarize ikindi kibazo. Niba ari Ko mbona nta bomba, narebye muno mu gipangu cyose mbona nta bomba, harimo amazi? Oya, amazi ntayo arimo, kuko mu gihe wamaze kubona ko nta bomba, manake nta mazi arimo. Oya muvandimwe, oya, wowe utaragenda, inzu imeze neza, woza ukayireba ukabona kugenda. Mu buzima ntukagenda utabanje kureba, kuko hari n'igihe usanga ariyo batugize mukanaronka n'akazi hano hirya ukazikora, kuko hano hantu hegereye neza. Tugende kwe muyirebe neza, wabona ishima, kuko ni nziza cyane. Ni akabazo koroshye akangaka, ni akabazo koroshye. Sigara n'inzu yawe. Oya, oya shefu, oya, tugende, oya, oya, garuka shefu.